Tugira tubasuhuze inshuti zacu, inshuti z'Intobo TV Rwanda online. Uje twohejeho inkuru ya wa mugore Julienne watemaguye umugabo n'umumotari bikekwa ko yari n'umusambane we. Noneho inkuru ye yose twayitoje tuyiva imuzingo. Biriya avuga ngo yagiye kuri uwo mumotari asanga ariyo yiyambitse akayishimi ndetse afite n'icyuma ashaka kumufata ku ngufu. Biriya byose ni ibinyoma. Byagenze bite rero? Icyo tubasaba ni ukwibutsa gukora subscribe, like ndetse na share Intobo TV Rwanda. Turabakunda cyane kandi cyane. Bijya gutangira rero, uriya mugore yaracuruzaga ariko arangura ibintu ikavuga. Bibutse ko atuye mu Busanza bwa Kanombe na motari akaba aturanye. Motari yari yabanje kujya amutwara ajya kurangura akanamuzanira izo mari. Bamaze kumenyerana baza kuba inshuti. Aho abaturanyi ndetse bavuga ko ubushuti bwabo bwaje gukomera bakajya baryamana. Byakomeje mu buryo rero bakunguka arakomeza basangira amayoga bagira gute. None uriya munsi yamutemeyeho muti byagenze bite? Muri iminsi mikuru muzi ko benshi baba bafite ibyo bita ibibina bakanagabana amafaranga. Motari rero ngo yari yagabanya mu itsinda. Agabana amafaranga asaga 300,000. Urumva rero iminsi amanye n'uriya mugore, umugore atari kujya yijuta avuga ko nta mafaranga amuha. Kandi izo moto yamutwaragaho umugore ashobora kuba ataranamwishyuraga, ntayo bari bashaka amafaranga ya kashi, mbese ngo niba baryama yajyamo n'amafaranga ya kashi. Motari amaze kubona amafaranga yatekereje ko yasangira n'iyo nshuti ye. Yamutumyeho aza iwe aho motari atuye cyangwa se akodesha cyangwa se acumbitse. Bibutsa ko motari urugo rwe rurimo umugore n'abana rwa mu burasirazuba. Cyaje kuba rero nuko umugore yagiyeyo afite ndetse n'icyuma. Kiriya cyuma abeshya ngo ni motari wari ugifite arabeshya. Icyuma cyavuye mu rugo rw'uriya mugore. Yagezeyo rero banywa amayoga, bafite amayoga menshi cyane, baranywa barishimisha bisanzwe nkuko barasanzwe babikora. Mu mafoto mwabonye uriya umumotari nyine atambaye n'ubundi ni uko bari baryamye n'uwo mugore, baramaze kuryama n'uwo mugore banywa inzoga nyinshi, basinze bisize inzoga z'amoko yose ko mu nzu basanze amavide y'amabyeri, inzoga bita ibyuma n'ikizana inzoga nyinshi, mbese baranywe karafu. Ikintu kitaramenyekana n'ubu ngubu nicyo uwo mugore yaba yarajije uriya umumotari kugira ngo amwice. Abaturage bavuga byinshi, bakavuga ko yenda umugore ngo ashobora kuba yarasanze uriya umumotari yamwanduje sida, amaze gusinda mbese akavuga ati reka mwihimureho, ariko ari yabiteganyije kubera ko yagiye kuva mu rugo afite icyuma. Cyangwa se barakuvuga ngo icyuma kivanye mu rugo agira ngo aze kumutera ubwoba amuhe ko hari amafaranga kuko umumotari afite 300,000 mu rugo. Byose muzi ya ndirimbo niba ariya byumva barivuga ngo bagiye guhamba umuntu ngo babaza ati ya foni ni ndiyifite, undi arasubiza ngo uwo muhambye n'uwiheruka. Ukuri kw'ibyo byose rero nta wundi wabukoze usibye uriya mumotari wapfuye, nta wundi wabukoze icyatumye amwica. Gusa polisi yakomeje gukora iperereza ngo ijya kuza yasanze inzu y'uriya mumotari ifunze, hari hafunze bifungiranyemo imbere. Abaturanyi ngo baje kumva uriya mumotari avuze induru baraza baje guhurura bisanzwe, basanga arafunze bakubita urugi biranga. Ariko urumva ko nyuma baje kubona umuvu w'amaraso usa n'utemba bagira ubwoba, nubwo bitabaje inzego z'umutekano ziraza zishe urugi. Wa mugore nawe yarimo imbere afite icyuma nyine amaze gutemagura uriya mumotari. Mu iperereza ryakozwe cya cyuma uriya mugore abeshya ngo cyari icy'uwo mumotari ngo ashaka kumufata ku ngufu, ntabwo ari byo. Kuko abana b'uwo mugore bavuze ko icyo cyuma ari icyabo mu rugo bwite. Bivuga rero ko umugore yavuye mu rugo n'icyuma agifite. Bikomeza kuba urujijo ku cyatumye uriya mugore yica uriya mumotari, kuko ukuri kose ntawe ukuzi. Kuko umugore abeshya ko yamwishe kubera ko ashaka kumufata ku ngufu, bakavuga ibintu bishoboka ko yarasanganywe. Ikindi kuba yarasanganywe nanone umugore akava iwe mu rugo yifitiye icyuma,
kikaba ari ikindi kibazwaho kuko yavuye mu rugo afite icyo cyuma. Biragoye kumenya impamvu yamwishe ko umugore ibyo abeshya n'ibiraya ngo yamwishe ko ashatse kumufata ku ngufu. Biragoye, biragoye pe. Shitani uri mu bantu, sinzi uko umuntu yabivuga. Uyu motari Imana imwiruko ridashira, nubwo yapfuye nyine nawe atarimo gukorera Imana nyine arimo ibyo byose nyine byatumye n'uwo mugore amwica. Andi makuru twamenye ni uko bahagera, ndavuga inzego z'umutekano, basanze umutare ngo atarashiramo umwuka neza, ahubwo abatungira agatoki ababwira ngo amafaranga, abereka abatungira agatoki ngo yari afite amafaranga. Bagiye kureba ya mafaranga basanga ni 60,000, kandi umugabo yari yatomboye 300,000. Bikaba byibaza se uwo mugore ayandi yaba yari yatwaye akacisha hehe, kuko nawe basaza nayo afite. Ni urujijo, uwapfuye yapfaye nyine ibyo bintu byose. Uko kuri kwe turi kwibaza, uwapfuye n'uwakujyanye nyine ntabwo twamenya uko bimeze. Gusa inzego z'umutekano cyangwa se iziperereza zikomeje kubitohoza, tuzababwira uko bimeze uko tugenda tubimenya. Gusa icyagaragara kuri uwo mugore afite umutima w'inyamaswa pe. Kuba inshuti n'umuntu, kusangira n'umuntu, kuburyamana n'umuntu ugafata umwanzuro ko umutima ubura, ni ikibazo gikomeye cyane. Niyo mwarabonye mwirankuru y'ubushize, yaramutare yatemaguye basi, yaramutemaguye aramubaga neza neza, n'imbagwa nyine, imbagwa ntabwo byoroshye. Icyo tubasaba nta kindi ni ukomeze mu shyikira ibikorwa byacu ku Innovative Rwanda Online, kuri subscribe, like ndetse na share. Mufite inkuru runaka yashaka ko abandi banyarwanda bayimenya, nayo akayiduha tukayitambutsa nta kibazo. Ushobora kwamamaza kare none tugane nabwo nta kibazo. Telefone yacu ni 0782 26 1916. Dukore subscribe, like ndetse na share. Mwari kumwe n'inshuti yanyu ubakunda cyane, Big Nzevo. Bibutsa kandi ko noneho hari andi mafilime turi kubategurira ndetse n'amakomedi agiye kuyanyura nyine ku icano nk'ibisanzwe. Kirinda uko hari n'izindi cano turi gukorana nk'iyitwa Kanyombya Live, ndetse hari na Mbata Doroje. Abo bose ni abantu turi gukorana, turabakunda cyane cyane kandi cyane. Ciao ciao.